What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and here is International Cinema Service and Program of Punish. Data Bwiza, album yawe yitwa My Dreams, irimo irakora akazi hano hanze. Abanyarwanda bayikunze ndetse n'abanyamahanga bayikunze. Ariko hari indirimbo maze umunsi usohoye uri kumwe na Juno twarayikunze. Umaze kurya gapapu weze. Ibyo bintu twarayibonye. Ariko mfite n'amakuru atari ivumbi ngo. Umaze kujya mu gihugu cyo mu Burundi ugiye kureba umusore bita Double J, muramuzi aratwiga. Ubundi mukimara kubonana umubwiye iki? Ngo ngwiki wazengurutse hano iwacu ubura umusore wagukorera akazi? Sha ushobora kuba uri tapani go. None se Bwiza, ibi bintu ugiyemo i Burundi umuntu bita Kizigenza naza kubibona arifata gute? None se unyara fanta cyangwa uri ibiryo arya cyangwa uri umwuka ahumeka? Data WJ, ubundi Bwiza yakubwiye ngo ashaka kukubera umugore twabyumvishije, none numara kubyemera uzajya umwita ayahe mazina? Ngaho uhita umusubiza noneho. Samutsindiye mwese mubireba mugaragaro izuba riva. None Double J, abakobwa ntabwo twabizera ijana ku ijana. Ushobora kumwemerera ukabana akakubera umugore akaguca inyuma? Ubundi byose aramutse abikoze wamera gute muri wowe? Tokashitani yambaye incwabare ku cyumweru. Ndumva utangiye gusara, reka nkureke nigende. None Bwiza, ukimara kumva amagambo Double J avuze hejuru aka Bad Boy Kid, ubundi urumva ameze gute? Icyo ni icya mbere, ahubwo tubwire ikindi. Na Juno Kizigenza, na Bwiza, na Double J, mwese muri indyarya mu rukundo, reka mbarike na nigende. Hola my people. So guys, mwakoze kureba ino video. Video challenge indirimbo nziza cyane bita Nobody ya Bwiza iri kuri album ye bita My Dreams. Ni indirimbo nziza cyane ari kumwe na Double J uturuka mu gihugu cyo mu Burundi. So guys, ni indirimbo nziza igiye gusohoka irimo iratwika bya hatari. Mujye kuri YouTube channel umuntu bita Bwiza mumutwike umuremere n'umwite mugaruka kuri Kabera series. Ikintu cya mbere like, comment, share, ibyo byose birakenewe. Kandi guys, ikindi kintu tibagirwa, remember to subscribe kandi sabu mu turemere buri kantu kose kagezweho ni kuri Kabera series. Turi kumwe, ciao.